polisi ikorera ku makuru kugira ngo akazi kacu tugakore neza, tubashe gucunga umutekano w'abantu n'ibyabo, tubashe kuburizamo ibyaha, tubashe kuburizamo impanuka, tubashe kuburizamo inkongi z'umuriro, tubashe kuburizamo ibyago ibyo aribyo byose byashyikira umuturage. Urwego rwa tekinoloji muri polisi rugeze ku ahashimishije nubwo hari urundi rugendo tugikomeza rwo gukoresha ikoranabuhanga ryo makamera acunga umutekano ku muhanda, makamera acunga umutekano muri quartier, ryo gukoresha drone kureba ahantu hagari, gukoresha indege, gukoresha ubwato bushobora kubasha gukora ijoro n'amanywa, gukoresha za robo mu rwego rwo gucunga umutekano w'abantu hari buhurira abantu benshi, gukoresha imodoka zizimya umuriro ariko zikagira n'ubushobozi bwo kuzamuka zikagera kure hashoboka nko muri gorofa ya 22, ariko none ukagira n'ibyuma by'ubutabazi bishobora kureba mu kiromba bikamenya ko ari umuntu hezemo, cyangwa bikareba mu rukuta bikamenya ko ari umuntu heze mu nyubako yahiye cyangwa wenda yahuguye, umuntu ushobora kwagura n'urukuta. Ibyo byose ni ikoranabuhanga ridufasha gukora ubutabazi bwihuse, ariko bikadufasha kuduha amakuru adufasha gukora ubutabazi bwihuse tukarokora abantu. Hari abapolisi b'Abanyarwanda bize mu Rwanda barikoresha bakegeranya amakuru, ayo makuru agafasha ba commanders n'abayobozi gukora ubutabazi bwihuse ndetse no gutegura ingamba z'igihe kirekire.